birambabaza ariko ujya gukira indwara arayirata abana impamvu mbibabwira nkabibasobanurira ndagira ngo bazandwanirire bazibe cya cyuho bankurireho cya cyasha nagize ntibazabe nkanjye za mpanuro ntabonye njye ngerageza kuzibaha kandi nzi ko banyumva ntago abana banjye ari bato nyine uwo mumama kimara kumenya aho hari abantu bamubonye ko hari abanyarwanda benshi bagiye bamvugisha niyo minsi mbona adresse za se nabonye ifoto ye ndayibaha barayikwirakwizanya umwana musaza we wo kwa se nawe twaje kuvugana avuga ko azamfasha kumushakisha ubwaje kumushakisha agenda bamushakisha amenya aho ari ahita agenda abibwira uwo mudamu uri Kampala uwo mudamu ajya kumushaka ngo amusanga ahantu mu Karuri umwana atabayeho neza ari ubuzima budasobanutse umwana aramujyana amugejejeyo ariko anti mfite inda ese byagenze bite impanuro TV ishakiro ry'amakuru yizewe ndabasuje mwese abadukurikiye ku Manuro TV mbahaye ikaze ku biganiro tubageza mu buryo bugiye butandukanye nshimira mwebwe mudukurikira muri mu bihande by'isi bitandukanye harabari mu Rwanda ndabasuje kandi naho mudukurikira bose muri mwumve ko muhawe ikaze uyu munsi ni byiza cyane ko kuba turi kuvuga mukatwumva kandi nshimira abantu bafata akanya kabo bakaduhamagara bakadutekerezaho kugira ngo basangize isi ndetse n'abandi bantu bose baba badukurikira ubuhamya ubutumwa ndetse n'inyigisho zitandukanye kugira ngo ubuzima bukomeze kugenda neza by'umwihariko uyu munsi turi mu mujyi wa Kigali hari umubyeyi turi kumwe kuri kamera zacu ndashaka kuza akabibwira hari abantu mubona bamuzi cyangwa se basanzwe bora mu buzima busanzwe cyangwa se bamuzi mu buryo runaka nk'ubu turimo bwa social media cyane cyane YouTube uyu munsi twagarutse hari icyo tujye kuganiraho kugira ngo bibe byagirira umumaro societe ntabwo ndi gutinde cyane reka mbanze mbibutse ko mugomba gukora subscribe kandi bibuka ko bino biganiro niba ugikurikiye kandi aho handitse like nurangiza n'ufite n'uburyo runaka ugisangize mugenzi wawe kugira ngo kize kuba ari ikiganiro gishobora gufasha abantu benshi ni byiza cyane reka tubanze tumwakire banze abasuhuze hanabibwire kugira ngo tumuze kumenya umuntu cyo kuganira uyu munsi ninde muraho neza ndabwira abantu bano abakuzi n'abatakuzi kugira ngo byose bize kugenda neza basobanukirwe yego nitwa Mwezi Letitia abandi mu mama w'abana bane hari benshi banzi abanzi ndabashuhuje cyane mu izina rya Yesu abo tuvugana umunsi ku munsi abo tutaherukanaga n'abataherukaga kumbona ndabaramukije mu izina rya Yesu ndi mwezi wa mwezi virijire mbona ashobora kuryumva kumva ntari kushyikirira ubusobanuro bwaryo ubundi bisatse kuvuga iki mwezi ni izina ry'umuryango ni izina nahawe na data mbyara ari ryo zina rye ariko ntago nagize amahirwe yo kwicarana nawe ngo wenda musobanuze menye icyo rishatse kuvuga kuko nawe ni ryo yiswa ryitwa na se ari we sogokuru buriya afite impamvu nange ubwo ari inyita afitiye impamvu ntago nabashije kurisobanukirwa neza gusa nzi ku mwezi ni umwezi nyine ndumva ari umwezi w'urumuri kwezi umwezi ukwezi ngire ngo naho ngaho benshi cyane yego ni nkaho ngaho cyane buriya abaturusha ibisobanuro badusobanurira turagushimiye rero kubwa kanya duhaye kuba tugiye kuganira namwe mudukurikiye ngire ngo ni akanya keza kugira ngo muze kumva byinshi cyane by'uyu mubyeyi abantu benshi haraciyemo akanya cyane batamuheruka nawe ugiye kumubona bwa mbere by'umwihariko uhawe ikaze kugira ngo uze kurokera usobanukirwe byinshi yenda ndetse ubundi uri mama nde njyewe muri karitsiye naho nkorera banzi kuri mama Eme
Emma akaba ari umwana wanjye w'imfura. Mama Emme. Mama Emme, Mama Yanike, Mama Rosetti, Mama Gael. Kandi ndumva abana n'ukuri ndende umukuru mushora ko muhagaranye bagira ku ndavugana basi nchesha kanguye ndakuse ko ntambye mbona zirimo nuko utitegereza zirimo hari nuherutse kumbwira ati ya mamura ruhikwa n'ubusa washaje dore imvi mubana se mubana nawe hangaha tukaba twumva byose ko bimeze no gushesha kanguye ariko ntabwo ashesha kanguye mu bitekerezo ni mu myaka kandi imyaka ni imibare bindi byose bisigaye no kwinda ngo dufatanye kugera twubaka societe ubundi uvukiye hehe navukiye mu karere ka Kamonyi muri runda na gihara ngewe mpita niho nasanze mama mbyarira niko mbyita ariko ntago ariho kwa papa wanjye ni mu mujyi wa Kigali mu karere ka Nyarugenge niho nakuriye uri Kigali yego wamenye ubwenge none wakuze mbuye buryo ngire ngo watubwiye ko utageza amerwe kwicara na papa wawe wundi wamenye ubwenge usanga bimeze bite yenda kubyo wasanze gitangira gusobanukirwa nibyo wabonaga mu buzima bwa buri munsi mbese muri macyo gitangira ishuri ngire ngo n'umwana batangiye kumenya byinshi cyane ababona namaso nge namenye ubwenge umuryango narinzi cyane ari umuryango wo kwa sogokuru ubyara mama ariko muri cya gihe cy'umwana utangiye guca ubwenge mu gihe cy'umwana w'imyaka 7 naje kugezwa mu muryango kwa papa umbyara mbasha kumenya bamwe banyogokuru ba data wacu ba masenge ariko ntago naje kugira amahirwe yo gukomezanya nabo kubera genocide byarakubaye kwisanga mu buzima bwo kubura ababyeyi kwa genocide ngine ngo n'abantu benshi cyane muhuje icyo kibazo ariko se wowe byarakoroheye nyuma ya genocide ubuzima bwawe bworgiye kuba mu cyo gihe udafite ababyeyi kandi wari ubasanganwe ntago byanyoroheye cyane ntago byanyoroheye byangizeho ingaruka nyinshi zitandukanye zikomeye ku buryo na n'izi saha arizo ngaruka nkicamo aribwo buzima nkicamo Mwana muri Kigali muri iyo myaka ubuzima bwawe ishuri byaragukundiye kurijyamo ibiki byose ubundi buzima bw'uruhererekane bwagiye buziraho ngaho byari bimeze bite ubuzima bw'uruhererekane bwari bugoye cyane bukomeye kuko ahantu nibuka cyane ndibuka genocide irangiye umuntu wabanje kumfata wa mbere andere yansanze ahantu hasi mu karere ka Kamonyi ahantu bitaga mu Rusege miho nagiye barampisha ndarokoka haza mama wacu yabaga hano i Nyamirambo nabwo ubwo n'umuntu ngo wari umubwiye ko hari umwana wa mukuru we azaje kunshaka ariko hirya intambara ari tararangira bigikomeza hirya za Gisenyi hehe hose angarura Kigali turabana ubuzima ntibwaje kugenda neza nza kubona umuryango wo kwa papa mbona data wacu mbona undi mutante turabana ubuzima ntago bwakomeje kugenda neza nyine ugendurerwa mu mafamiye myigira atari myiza ubwo ni naho naje gukurizamo kubyara imburagihe myaka 16 gufata ku ngufu kwa rwoherwa cyangwa nibwo washatse umugabo nyirize ntabwo nigeze nshaka umugabo nabyita gufatwa ku ngufu byari muri cya gihe nagiye muri famiye nyine mu yindi famiye mbese mu yindi famiye na hari abandi bana b'abasore niho naje kubonanira n'uwo wanteye inda yari umuntu wo muri iyo famiye cyangwa ari umuntu usanzwe yari umuntu wo muri iyo famiye nagiyemo nabo iyo famiye yabaga muri iyo famiye ari kwa mukuru we baza no kwimuka
baragenda ntwite sinamenye irengero ryabo naje kumenya irengero ryabo narabyaye umwana ari mukuru ubuzima bwarankubise narasaze mpetse n'abandi benshi bona umugabo aje nshakisha atanagira kuvuga n'icyo gihe cyose nyuma yo kwenda urumva urasonye ku myaka 16 uri muri family urererwamo mudafite na n'ibyishyane munahuriyeho byaje kugenda gute waje kugirwa muri iyo family cyangwa harahubuze mwese bukwerekeza ari naho nizo ngorane zose zaturutse iyo wabyaye mu muryango ba wabaye ikigoryi urateragiranwa ibibazo bikaba byinshi kibazo kivutse ni wa wundi wagikoze icyaha kibaye ni wa wundi wagikoze itasi yamenetse ni wa wundi wayimennye ibibazo bikaba birebire ibyaha byose ni wowe bikaba wowe mba muri ubwo buzima kugeza ubwo n'urugo ndusohotsemo ndatorongera ndagenda n'umwana wanjye ngenda nshakisha ubuzima bwije naraya ha bwije niriwaha ariko mirimana wa mwana wanjye barakuze ndamunambana barakuze giza imyaka 19 Tanya mete umva niyo ufite wanze kuyibabwira ubwo se watangiye ubuzima bwose butangira kugenda gute urumva ntago byari byoroshye biba nabere n'isomo yena n'abandi bana b'abakobwa dukurikiye bashobora kuba barawe ikibazo n'icyo cyawe cyo gutwara inda bakiri batoya cyane kugira ngo bahereze n'inzira wagiye unyuramo yatumye uyu munsi uba hari ukumeza uku ngubu ubuzima bwarangoye cyane bukangora bukankubita hepfo bukankubita haruguru bukangarura ariko mwubwo buzima bwagendaga bungora ejo bwije narayaha nkashakisha ibiraka ubwo ngubwo naje no gusubira ku kamonyi naho mbona ntibishoboka mu cyaro utaramenyereye icyaro niki mu mugi ndagaruka nkajya ku nshuti umfashe ukwezi kumwe abiri bikanga ndagaruka ngira umudamu wari umaze igihe wabyaranye na papa namumenye nyuma ya genocide uwo mudamu nawe akampa ubufasha uko ashoboye nanjye nkashakisha ntangira kugenda nicumbikira ariko nkahirimana umwana wanjye ubwo urumva muri ya mibereho mibi nkahura n'abandi bagabo nkumva ko babagabo baje kunkemurira ikibazo ngiye kurengera wa mwana nkabambyaye undi mwana wa mugaba kana ntamfashe nkaguma nduhana abo bana gutyo Nyirwo ni urugendo rutari rworoshye muri ubwo buzima wari urimo ariko kano kanya umuntu ashobora kwibaza yenda bitewe nawe nuko wari ubaye icyo gihe kugira ngo nasangize n'isomo yari abakobwa badukurikiye bakiri batoya ngire ngo ibibazo kenshi bikunze kubonwa cyane ku ma social media cyane cyane YouTube ijya kubona ngo umwana w'imyaka 13 bamufashe ku ngufu yarabyaye umwana w'imyaka 10 ni ingahe gutyo abana nk'abo ngabo ni iki kintu wabwira ubu ku ruhande rwawe mbere y'uko dukomeza abana nk'abo ngabo ntabwo ibyo bibazo bizabura muri sosiyete nyarwanda kuko abanyarwanda twese ntago duhuje umutima nta nubwo abanyarwanda twese dufite imitekerereze myiza ariko icyo kibazo kirahari kandi kiragoye kandi ni imvune ku gihugu kumva ngo umwana w'imyaka 15 noneho nabonye harimo nabi imyaka 12 ngo yabyawe ye yatewe inda na shebuja kandi ikibazo giharu turabyara nkuko tukirerera wa muntu akabara aho ngaho nta kintu agufasha ahubwo ugasanga igihugu nicyo kirimo kuvunika abantu bafite umutima utabara nibo barimo kuvunika bafasha akaba ari bo bakosha ingobyi ugasanga umuntu numu boss yakoreshaga umwana nta nubwo umuntu uciriritse akora icyo kintu rwose nyine ikintu nagira inama abakobwa nkagira inama urubyiruko rw'igitsina kobwa sinabakobwa gusa n'abamama bibana n'abafiyemere muri rusange
dufatira imyanzuro ababagabo. Abagabo bagira intera imwe, bavuga ijambo rimwe, kandi bakadutera imiruho, bo bakikomereza urugendo. Njyewe sinzi njya nshaka n'ahantu muri Bibiliya umugabo ahanwa kimwe n'umugore nkahabura. Usanga abana b'abakobwa muri iyi minsi bari kubyarira ku myaka mike simfe muri twe ngo 16, noneho nabonye bari kubyarira kuri 12. Kandi iyo myaka 12 babyariraho ntago baba bafashwe n'umuntu uciriritse, nta nubwo baba bafashwe n'umuntu wo hanze, bafatanywa na kaka babaruka ibibazo turimo. Wowe ukagenda uzi ngo ugiye gushaka akazi ahantu, ugiye kwikinga ahantu, ahubwo ugiye mu rugo rw'inyamaswa. Niho wa muntu atangira kugushukisha ibitangaza, kandi mu by'ukuri naje gusanga nta bitangaza birimo. Agushukisha igitangaza cy'umwanya mutoya, wowe ukagira agahinda k'imyaka yose kugeza ubuzima bwawe upfuye. Njye icyo nagiraho inama abakobwa, aba mama barahari bakibyara turi mu kigero kimwe, nkuko nanjye nabyaye umwana umwe nkabyara wa kabiri nkabyara wa gatatu, nuko nari ntarasobanukirwa nkibona izahabu igishashagirana cyose nkakita izahabu. Ariko icyo nzi cyo nuko twese dufite ubushobozi bungana, n'abo bagabo. Ibyo badushukisha tubashije kwemera ubuzima turimo nuko turi, natwe twabyiha. Sinumva ukuntu umugabo ujya kumukorera mu rugo azaguhemba amafaranga 10,000, 15,000, akagushukisha 5,000, cyangwa akagushukisha 15,000, akagutera agahinda k'imyaka yose y'ubuzima busigaye bwose. Kandi nkabwira abana b'abakobwa ko ufatirana ihene igihebeba. Niba umugabo atangiye kubwira ijambo rya mbere, irya kabiri, riyungurure hakiri kare. Nta mugisha ukiri aho hantu, ahubwo arashaka kukuroha mu nyanja. Wagakomeza ubuzima, wowe ukaruha. Ukaruha uheka umwana, umutwita, umubyara, witekerereza buri kimwe wari hariya aryamye agaramye. Njyewe ibyo mbabwira n'ibyo nzi, ntabwo ari byo naboneye ku wundi. N'ibyo nzi n'ubuzima bwanjye mbabwira, kugeza na n'izi saha nkirimo. Ari njye utekerereza abana banjye, kandi njyewe ntatera inda, ariko nakira nkaba narakiriye uwo nakiririye, akaba atamfasha kugeza izi saha. Adashaka no kumenya amakuru. Mbese ni ikiziro menya hari, sinzi uko nabivuga, gusa twiga gufata imyanzuro ku giti cyacu, tumenye igitsina gabo icyaricyo. Uyu munsi ngire ngo umuntu ashobora kwibaza biturutse kuri urwo rugendo rutandukanye wagiye ucamo mu buzima bwose wagiye unyuramo, ese ku ruhande rwawe ubundi waje gukomeza gute? Urumva turi muri ya myaka ya 17 aho ngaho utangiye kwicumbikira, ibintu bitangiye kugenda bikomera, imyaka yaje kuyerekana gute kugeza yenda ubwo ibyo byose bigiye birushaho gukomera aho kugira ngo yende ibintu bigende neza cyane nk'uko wabitekerezaga? Nk'uko nabitekerezaga mu myaka 17 maze kubyara uwo mwana wanjye w'umuhungu, nakomeje kumuvunikana. Ntago nari umukobwa mubi, abandi baraza haza ndambeshya urukundo, numva ko mbonye uzarengera wa wundi, ndavuga nti igisubizo kirabonetse, ahubwo ni ikibazo. Mukumbera ikibazo, sinigeze nkumuka ku maso, nahise mbyara undi mwana wa kabiri. Ubwo uwo mwana wa kabiri namubyaye ndafite imyaka 6. Urumva nari ngeze mu myaka 23. Ubwo ngubwo mbaye aho wa wundi wa kabiri afite mu kigero cy'amezi rwose, kuko umwana wa kabiri namubyaye muri 2003. Muri cya gihe ndaho ngaho mbona undi araje, na ya nzara nari mfite y'ububyeyi, kuko twamenyanye umwana ataragera mu kigero cy'amezi 7, n'ibibazo numva ko nsubijwe
anshakira inzu arayikodesha nyibamo arampahiye numva ko mbaye umugore mu rugo yakoraga amasafari agenda ku makamyo kishyura inzu akampahira nawe ndamutwitira muri iyo minsi 2005 ubwo twabanye muri 2004 2005 nawe mba ndamubyariye umwana wa gatatu w'umukobwa tukomeje ubuzima igihe kiragera mbona umugabo arahindutse aratangiye atese aba bana base bari he ntisimbizi wansanganya abana banje tinge sinshaka abana bahe kwase ugaruke dukomezanya ubuzima ngewe biranshubira sinarinza aho njya gushakira ubuzima sinarinza aho njya gushakira base kandi noneho no kwijishura umwana buri mubyeyi wese arabyumva mbona ko nta kwijishura umwana ntago wafata umwana ngo uje kumuha umuntu utarigeza za kumureba atarigeza namugusaba hari umuntu ushobora kuza kugusaba umwana cyangwa akagira ate ukamumuha ndavuga muri icyo gihe ndashoboye reka mpangane n'ubuzima ndera abo bana ndagiye mbayeho ndeza abana mbareze mu buzima bubi bungoye buvunanye ndacyara aho ndi wa mugore nyine ugihura n'ibisitaza ugihura n'ibishuku ukirebwa na ba bagabo kandi umugabo wajaje ku navuga ko ajaje kugucukurira urwobo aza yamaramaje meze gutya ndamutahura umva ntagushobora kumumenya ntushobora kumumenya akubeshya kwa gukunda inshuro igihumbi ku munsi bikaba nka kire y'ibinini byo kwa muganga akakuvugisha akakwitaho noneho waba uri no mu nza rushonje uvuga uti ndaburara n'abana yaguha ikiro cy'umuceri uti mana ni uti nagoye ahashashe kumbe ni satani urimo kugutegurira mayira yo kugutaba neza urumva mba mbonye undazi uko mbabyaye wa mwana wa kane noneho ubuzima bwo buhinduka gukuba inshuro ijana bwa bundi narindimo kurushaho kuba bubi kandi ntago abo bana nari kubata nta n'ikindi nari gukora nari nababyaye kandi nari namaze kwakirinda kuko ibyaha biba ari byinshi pasi ntago wakora ibyaha bingahe icyarimwe wenda ahari naho Imana yareba uyu mubyeyi ubwo yapfanye uno mwana reka ijoro murengere ubwo wenda uyu mubyeyi ari kuruhana ababana reka murengere Imana ikakurengera bukagenda bucya bukira ariko si kimwe nuko wakwijishura umwana si kimwe nuko wakuramo inda urumva hari icyaha ukora rwose nubwo imigisha tujya tusaba umugisha hari icyaha ukora umugisha rwose ukafunga burundu icyaha cyo gukuramo inda ntago ari icyaha sinanagishyigikira bagenzi banjye babikora yamaze gutwara iyo nda ajya abyara uwo mwana nukura murere uko yamurera kose mu buzima bubi ntago ejazi icyo uwo mwana ari cyo hano ubwazo uzamurengera uwariwe icyatumye nemera gushaka umugabo rero ni ibibazo nari mfite mvuga nti ndamwegamaho amfashe kurera aba bana ubuzima bw'icumi hari mu mwaka w'2005 nari mfite umwana ugeze mu kigero cy'amezi 8 nibwo nashakanye n'uwo mugabo yaraje kwabaga mu gatsata ari kubigega nkajya ngenda nkatera uturaka ku maresitora ngakora capati mahurira n'umugabo w'umugande ariko afite ubwenegihugu bw'ubunyarwanda n'umugande ambwira ko ankunze ndavuga nanjye ngize umugisha mbonye umugabo ibibazo birarangiye umugabo naramusanze musanga afite abo bana banjye babiri b'abahungu mugabo turabanye umwaka wa mbere tukibana n'umugabo nahise nsama
2005 ubwo ngubwo umugabo turabanye tumaze kubana agera igihe ati base babana barihe sinshaka ababana ndashaka wowe kandi umugabo maze kumubyarira ndareba ndavuga se ntandukane n'abana banjye base barantaye nta numbaza ngo waramutsute nta numbaza ngo wiriwute ubu nzahitamo umugabo ndeka abana numva ubuzima burandenze abatangiye kunyereka ingeso zidasobanutse kandi ndamuhekeye binshobeye ubwo umwana nari muhekeye n'umwana wa gatatu w'umukobwa binshobeye umugabo turatandukana ntabwo twari twarasezeranye ariko mu gutandukana niwe wabanjije kubona ndavuga reka ngende nkomeze ubuzima bwanjye n'abana banjye nshinshuro mbaho buriya rero ntago nibyo njya mvuga iyo udafite umuntu mukuru umwana wakuze muri ubwo buzima akura yiyanze ari nk'ikihebe iyo utabonye umuntu kugira inama kare ntushobora no kubona kujya kugisha inama uba wumva ko ubuzima ari ubwo nta burere nta kirengera wirwanirira nabaye mu ubwo buzima rero nkumva ko nirwanirira ariko nkarwana no kubana banjye tubaho mu buzima bubi nkakora ibiraka nkavoma amazi nkafurira abantu kugira ngo abana baramuke mba muri ubwo buzima abagore tugira ibishuko byinshi mu gihe nkiri ubwo muri ubwo buzima n'inzara nibwo haje undi anyizeza ibitangaza ati nzagufasha nzakora iki sinamenya ko anubatse ye wambwira ko atubatse naje kumenya ko yubatse nyuma ariko nabwo niwe wabinyibwiriye amaze kubona ko ntwite numva ibintu birandenze ariko ndabyakira mu buzima bwanjye numvaga abakobwa bakuramo inda ibiki byose ariko namye mvuga nti nzaruha mfira abana ntago nzagira ibyaha byo gucumuzwa n'imibereho cumuzwe n'ubwo busambanyi ngerekweho n'icyaha cy'amaraso icyo ndagihakana ndavuga nti ndayitwise ndabaho nabi ariko mbeho ndayibyara mbaye muri ubwo buzima maze kubyara umwana wa kane ubuzima burancanga buncanze njyewe hano mwahabonye abana batatu ariko mu maraso yanjye nibyariye abana bane ubwo uwo mugabo amaze kuntasubiye iwabo i Bugande n'umwana we ndamusigarana ariko urumva ubuzima twari duhuriyemo tubana sinzi iwabo sinzi aho avuka nta muntu wo mu muryango nzi mbaho maze kubyara wa mwana wanjye ari uriya mukobwa mwabonye muto akana kanjya ku kandi ka gatatu k'agakobwa kari kageze mu gihe kigero cy'imyaka 67 ni mu 2011 najya guca inshuro nkamusigira wa mwana murumuna we nagaruka bikambabaza cyane nabona ko bimbabaje kubw'amahirwe nza guhura n'umuntu ampa nimero ya telefone ya se w'umwana wo w'umukobwa amumagaye arambwira ati se wampaye umwana ndamubwira mbaye mu buzima bubi nta kintu wamfasha ntaki ambwira ati se wampaye umwana ndavuga ariko ibyaho kugira ngo uyu mwana mbere umukozi w'umwana mbyaye cyangwa se dore n'umwana w'umukobwa ugeze mu kigero cy'imyaka 7 muzi ko abantu usiga umwana bakamwonona ugasanga bamufashe ku ngufu bagize gute
ndavuga kugira ngo umwana be victime agire ibibazo atewe n'ibibazo byanje ntago ari byo nimba samunsabye reka mumuhe wendaho arabona ubuzima bwiza sarambwira ati ndabyibuka icyo gihe nange bamwiyambukirije umupaka ducisha gisoro nta byangombwa twari dufite duhurira gisoro muha umwana arambwira ati ninzajya ubona ubushobozi cyangwa nabubonye nzajya nzana umwana gusure na umusure ariko kuva icyo gihe mbabwije ukuri ntago ko twabyumvikanye ariko byagenze nakomeje kumutelefona nta makuru y'umwana umwana agera ubwo yibagirwa ururimi rw'ikinyarwanda yagiye akiri mutoya nahamagara umwana tukavugana ibindi birimi hamwe no kumunyima ubwo ngeze igihe cyo gucutsa wa mwana nkomeza nkuru two turaka namubwira nti se mbucaka ubushobozi nze ati hoya wowe nzakuzanira umwana akuramutse bibaho ngezaho mbura noneho na telefone ivaho mburi herezo ry'umwana mburi herezo ryase mbaho ndakomeza ndashakisha umwana amaze gucuka nshaka akazi ko mu kabari byabiraka mbivamo njya mu kabari ndakoze ariko ngenda mfite isomo kondisiyo nihaye ntahawe n'undi muntu njyewe ubwanjye ntawe nagishije inama naricaye ndatekereza mbona ubuzima buransize sinari nzi no gukora fagitire sinari nzi n'iki nitinya nari mbizi kwandika no gusoma rwose ariko ntazi gukora fagitire nagezeyo nkajya ngenda barumana umpaye ntinkorera fagitire nagera imbere nkayireba noneho kakandi nkagaruka nkateranya natanze amacupa atatu ya fanta abiri ya pirimunsi urumva nkandika aha nkamenya ayo ariyo nkamenya nkakora totari nkabaha ngenda mbimenyera gutyo ngenda ndera abana banjye gusa nkumva ko intambara ndi kurwana ariyo ndwanira abana banjye nkabigisha ubuzima turimo uko ari batoya tukaburara inzara ndayizi n'abana yarandiye n'ukuri Imana sinabona icyo mvuga kandi sinabona nuko nshimira Imana gusa inzara ndayizi n'abana banjye barayizi bayigusobanurira bayikubwira ariko nkababwira nti bana banjye mwihangane ningeso ninge nyoko ninge byose kuri mwe mwihangane turwana ubuzima kugera aho bageze ubu ndabibashimira rwose baranyumviye kugeza isaha bihanganira ubuzima bwanjye kandi bakanyurwa n'uko turi kandi tukagirira n'intego twiha mu muryango wacu dukurikije uko nakubonye uganira bwa mbere n'ubu ngubu ukomeze biratandukanye uhaje kugirirwa neza gute byaje guhinduka gute kuko ndatekereza ko uko wari umeze mbere ntabwo ari kumeza uku nguku impinduka zaje ryari byagenze gute nyirizina kuko murabona yenda hari ukuntu bimeze umuntu arebeye gutya inyuma ni ukuri mbere ya byose nkubwize ukuri nk'uko bivuze ngo wambonye ntanga ikiganiro ntanga ubuhamya bwanjye ubuhamya natanze bwampinduriye ubuzima niyo mpamvu mwebwe abanyamakuru muri abagaciro kandi twebwe nta kintu twabagororera usibye Imana yo mu ijuru niyo yabagororera hari cyahindutse kinini ikintu cyahindutse kinini kuri njye ntago ari cy'amafaranga si cy'ubundi bushobozi nabonye ko ntari njyenyine urukundo nari narabuze
nabonye ko hari abarufite kandi bakeneye abo baruha bameze nkanje bakomeretse kandi nabonye nabandi benshi bankomeje bakomeretse hari ukuntu nicaraga nkigunga nkumva ko ikibazo ari cyanje nkumva mfite ipfunwe nkumva mfite isoni nkanitinya ubwanjye nkatinya no kujya aho abandi bari nkavuga se mana abana banjye bazakura bumva amateka yanjye bazabyakira ariko mu byukuri aho nasohoreye kiriya kiganiro nize byinshi kandi cyangiriye umumaro kandi umumaro cyangiriye nkuko nabivuze suwa amafaranga suwiki amafaranga nibiza bigashira nahakuye abavandimwe ntari narabonye bampumuriza nahakuye ababyeyi ntari narabonye bampurukundo nahakuye inshuti nabyita ko nahakuye umuryango mugari narawubonye hari gihe wicaruga ugategereza utese n'indi umbaza ngo waramutsute amakuru ukagenda ukazabura n'ukubaza utese abana baraho cyane nuko nabo twababyaranye nta urambaza ngo abana baraho nta ujya bimbaza ngo abana bameze bate kugeza na n'uyu munsi urumva ariko nahabonye ababyeyi bampamagara ariko nababonye muri iyi minsi ikomeye cyane yaguma mu rugo ni ukuri nibyo nakubwiye njyewe jenoside ndayizi twayibayemo turahunga ababyeyi bakatujyana tugahungira ku bandi babyeyi nzinzara ariko icyo nkubwira umwana arabyara agasurwa na nyirasenge agasurwa na nyirarume noneho muri ibi bihe turimo nyina akamuhamagara cyangwa ise wabo ariko njyewe nubwo atarabo mu maraso nabi Imana yampaye narababonye kandi ndabashimira sinaburaye sinabwiriwe nta n'uwampagaze hejuru ku bwishyu bw'inzu ni ukuri nicyo kintu cya mbere nshimira Imana kandi nabo aho bari bo hose nkabashimira nkabasabira umugisha mwinshi cyane intambara n'ibibazo bari byinshi ariko ni ukuri ntago bikiri nka mbere ubu mbona n'umpihumure njyewe najyaga nicara ni ukuri hari abadamu dukorana aho hepfo buriya tukagira imvugo wenda tugatebya nkahita babwira nti namba namwe nti njye nta musaza wanjye ngira byibuze uva no mu cyara nyikorereye ibijumba ngo byibuze anzanire ibijumba amenye ko ari musaza wanjye wanzaniye ibijumba ariko ni ukuri narababonye mu bushobozi bwabo bagize icyo bamarira kugeza izi saha hari icyahindutse rwose umunsi byanga byemera ahantu wanyuze ni harehare kandi n'ubundi ni hagari ariko hari icyo wabonyemo abantu batagize amahirwe yo kubona ngo kibigishe uyu munsi wakuyemo isomo bituma yenda uyu munsi unakomeye nubwo ari byinshi cyane biba bitaragenda bikemuka ariko byanga bikunda uravuga ati uyu munsi buri muntu wese umurikiye kano kanya ukwiye kumenya kino kintu kuko cyazamufasha mu buzima buri imbere ni irihe somo wigiye mu buzima butandukanye wagiye unyuramo kugeza n'amagingo nanya nakuyemo isomo rikomeye cyane rinini isomo nakuyemo ntago ari ubutumwa nk'umuntu ungana nkanjye nzi ko ikoranabuhanga ryagutse
n'abana b'uburubyiruko rw'ubu nzi kujya kubona ukabona rifite agatelefone niyo ataba ari smartphone na bwa bundi butoya bujya kuri Facebook nzi ko ibi biganiro bica kuri Facebook nahe hose ngewe isomo nakuyemo ndaritangira mu kubyiruka mu bwana mu kugeza izisaha ngeze mu bashesha kanguhe isomo rya mbere natanga ku rubyiruko rwacu mpereye ku bana banjye ari nacyo njya mbabwira mbanza kubabwira kunyurwa nuko bari no kwakira ubuzima bwose uko buje no kumenya kurwana n'intambara y'ikibazo ugezemo ibyo byose kandi ukabishobozwa nuko uzabasha guca bugufi nturirire icyo udafite ukakira icyo ubonye ukumvira aho uri kuko hari ikintu kimwe nabonye nange cyangezeho kuko njya nkibona izisaha ndeba ukuntu nkoresha ubwonko cyane ngo tubone aho kuryama tubone icyo kurya tubone icyo kwambara hari n'igihe kweguka binanira numva ubwonko bwashyushye ntekereza ibyo bintu ariko nkasubiza amaso inyuma hari bimwe nubwo nagiye mba mu miryango itandukanye nkanarara hirya hino ariko ibyo byose naciyemo njyewe mbona ari byo byangiza uwo ndi wakakanya uyu munsi kuko iyo ntaca aho hantu ngo mbashe kumenya gufura ikuvurori ndushe ingufu ntago izisaha naba mbasha kwifurira iyanjye kandi noneho nkagaruka nkagirira impuhwe ba babyeyi hari ibyabaga ngo aranyanga ngo arakora iki oya nkibuka ko yashoboraga guhangayika ngo nicyo ya nzu ndayemo ntago mba nzaho amafaranga yavuye yo kuyishyura niyo mpamvu mvuga nti rubyiruko uko rwasitagoringa kose ikibazo rwahura nacyo cyose agomba kwihangana akanyurwa nuko ari nk'ubu mfite umwana w'umukobwa wenda ntimuhamusanze ni imfubyi ku babyeyi babiri kandi yarize arangiza segonderi kuba uwo mwana w'umukobwa naramufashe si uko nishoboye mfite ubushobozi ariko n'ufashwa yafasha uwo mwana w'umukobwa rero si uwa kure umwana wanjye umwe ni byene se wabo ariko umwana akankunda akajya aza akansura tutitaye wenda ibibazo by'imiryango yabo ngo narabyaye ntiyamfasha ntiyagira ate turaganira ndebye n'ukuntu ntiga n'iki nza kuba wagira nyirakuru nganira na nyirakuru ndamumusaba aramumpa ariko niyo twicaranye n'inkumi ndamubwira nti sinisiga amavuta ahenze kandi wowe ikigero ugeze murayakeneye ariko nyurwa no kwisiga kuyo nisiga nimba ndushye nka mama wawe umfate nka mama wawe umbwire icyo wumva aba bambwira ntunyishishe urumva unyurwe n'uko ndi njye ndicara ndamubwira nti njyewe ingaruka mfite n'ibyambayeho no kuba ndi muri ubu buzima no kuba mfite aba bana n'umugisha hari ababibuze ariko si umunezero kuri njye kuko ntago ari njyewe waremewe kuba nticaye mu rugo rw'umunezero nkaba nicaye mu rw'umubabaro ntari ku izisaha niwicara ugafotora ifoto y'ubuzima bwanjye urishakira igisubizo cy'imbere yawe ntuzanezezwe no kubaho uko ndi kuko njye si byo nkwifuriza sinabyo nifuriza abana banjye urumva ariyo mpamvu mvuga nti njye sinize
sinize ari rwose hari numbaza ngambwa sinzi no gusoma no kwandika tariko kutazi gusoma no kwandika kiri kibwewe niki ngambwa sinize urumva ariko ntago ari byo nchaka ko umwana wanjye aba ntago nchaka ku mwana waba wanjye aba nkanje sibyo ndashaka ku mwana wanjye ndenga ese kuki ngewe ntanezerwa kuzumva ndi nyina wa dogiteri urumva kuki se ntanezerwa kuzumva ndi nyina wa ministri cyangwa umukinnyi runaka kugira ngo rero aba bana babikunde nuko nange mbibakundisha kandi nkababera urugero rwiza kandi mbabwiza ukuri nta kumva ibyo hirya hino nta kumva ngo iki kiganiro wenda mama yadusebeje oya nibiriho mama yabasebeje ariko muri karitsiye murabizi twabadamu tutagira abagabo abantu ntibadufata kimwe ntibaduhana agaciro kimwe sibyo ariko kwa kuri kwanjye aho kugira ngo umwana wanjye akumve hanze ngenda kumubwira kandi nkumubwire muri sanse nziza nta wa mujinya wa kibyeyi w'inyuro udafata umwana ngo umucyurire uze tuza dufite stress nyinshi nawe wakoze urugendo wumva umunaniro ubufite niki nguzo turabana umujinya ibiryo bibura utangire kubibutsa amateka ya se oya oya gusa ntiwabahishaho bavuka nikosa mbisubiremo umubyeyi wese wabyaye uko nabyaye atazakora ikosa ryo guhisha umwana kwa se na se kuko umwana apfana agahinda ku mutima aho avuka agomba kuvugisha ukuri ukavugisha ukuri kwawe kose kandi ukakuganiriza abana wenda mushobora kwibaza ngo nkuganiriza abana banje barakumva byumva byakira gute bundi bwo nibayifata nk'amahano cyangwa se nk'ikindi kintu gikomeye cyane kiba cyarabaye mu buzima kisa nk'icyasha kuri wowe ku ruhande rwawe ni icyasha kuri nge biteye isoni birambabaza cyane birambabaza ariko ujya gukira indwara arayirata abana impamvu mbibabwira nkabibasobanurira ndagira ngo bazandwanirire bazibe cya cyuho bankurireho cyacyasha nagize ntibazabe nkanjye zampanuro ntabonye njye ngerageza kuzibaha kandi nzi ko banyumva ntago abana banjye ari bato umukuru ari kwinjira mu myaka 20 umukurikira muri 16 wundi w'umukobwa wakabakurikiye we niwe maze igihe ntabona ariko nawe ndababwira ibyo amaze kumenya amakuru y'ubutwara navuganye yarabonetse nawe yari ubuzima bwo kwase bwaramunaniye ararurongota ntajya gushaka akazi k'ububoyi ari umwana muto ubwo mutoya afite imyaka 10 ni umukobwa ariko ndumva umwana w'imyaka 10 nawe nk'umubyeyi we mba ngomba gutangira kumuganiririza muri iyo myaka nkamukurikiranira muri iyo myaka by'abana banjye turaganira nkababwira ubuzima nabayemo ariko nkababwira ko ubuzima nabayemo nubwo nta bushobozi mfite atari bwo buzima bagomba kubamo atari nabwo buzima bagomba kwitwaramo imbara abahungu ntago bemerewe kunywa urumogi ntibemerewe kujya mu bigare bidasobanutse kuko niho umuntu atangirira atumuco nkababwiza ukuri nkababwira murebe uko mbayeho
murebe uko turya murebe uko twishyura inzu nta handi ndeba ni nge kandi ibyo nkora ndi kubikorera mwe njyewe nzageraho rwa rukwavu rukuze rwo nk'abana mumenye kandi sinshaka ko muzamenya mumeze nk'uko nanjye meze ubu mpangayika mbahangayikira ahubwo nti niyo mpamvu mugomba kwiga cya gisebo nagiriye ku musozi nanjye nanezezwa no kumva bavuga ngo dore umwana wa Letitia niwe meya urumva nk'uko hari isinge ngenyine hari abandi tubyumvaho bavutse gutyo na nyuma yaho nkumva ngo umwana wa Letitia niwe Dr. Faisal nanjye nkicara mukanzi biracyacyuho ntago nge nshaka nge rwose reka mbabwize ukuri ndabibabwira nkabwa nge nago nshaka kuzitwa wa mubyeyi nyina w'ababana ndashaka kuzitwa wa mubyeyi nyina wa dogiteri mu ndwanirira ishyaka kandi ndabibashimira baranyumva mu ishuri bariga pe nange nkakoresha uko nshoboye nubwo ntize nkabakurikirana barabizi nkakurikirana imyigire nkabasura ku ishuri igihembwe n'igishobora kurangira ntageze ku ishuri gatatu n'abarimu barabizi agenda nkabaza mwarimu nkamubaza ikibura nkakoresha uko nshoboye yambwira ati isomo rimutsinda niri umwana arashaka kuru ariko nta bushobozi bwa kuru mfite ariko umwana zise wamfasha uburyo najya nishyura nakwishyura igihumbi nakwishyura bibiri niba ari icuma nciye nkarirangiza ariko umwana wanjye akiga icyo kintu mparanira nkabwira urubyiruko ko rwose rwishimira ubuzima rurimo kuko ubuzima urimo nibwo bukugira icyo uri cyo birakorera kubabonera ndumva bikurikije ku byo ukora bivamo byinshi cyane ubushobozi bwo kukurira abana amashuri gukodesha inzu kuba mu mujyi wa Kigali ngire ngo ntabwo biba byoroshye ubundi birakoroheye muri rusange kuko ndumva ni inshingano nyinshi cyane kandi byose biri ku mutwe wawe umva rero nkubwire pasi sha ni urugamba ariko urugamba njyewe ntarwana ndwana hamwe n'Imana ni urugamba rutoroshye ariko mu buryo runaka ukoresha bwose kugira ngo ubashe kubashakira imibereho byanga bikunda n'amashuri nicyo kintu cy'ingenzi nk'ukoranira kubaza abantu bakomeye kandi byose bituruka mu kwiga uyu munsi wowe urabona ukeneye iki kugira ngo byose biba byajya mu buryo nawe uvuga ati runo rugendo ndimo nubwo rutoroshye ariko hari ikintu mu byukuri numva cyamfasha kugira ngo gahunda zose zigende neza mbe nasubizwe ni ntambara ikomeye cyane ariko hamwe no mu gusenga no kumenya Imana naje gusobanukirwa icyo gukora nk'umubyeyi nk'umumama w'abana nk'umuntu ufasha urugendo rwo kuba responsable w'umuryango nk'umuntu ufasha urugendo rwo kurera abana bejo hazaza kandi beza b'igihugu nararebye ndeba ubuzima bwose ndimo ngirirwa ubuntu ntangira nkora mu kabari nk'uko nabibabwiye mu kabari nkuramo udufaranga dukeya twa dufaranga nakoragamo nkishyura inzu nkabitsa dukeya nkuramo udufaranga ntangira gucuruza imyenda birananira bimaze kunanira kuko naracuruzaga niba ncuruje ibiri nkaza amafaranga tukayahahisha urumva ukamara iminsi itatu utaracuruza rukabura gica mbandahombye ndaje ariko hamwe no gusenga nsenga Imana nyiyoboza inzira nyibaza uko nzamera ejo mura n'umudamu ati murangira akazi muri Nyabugogo
atuzaze nkwereke ndamubaza sakazi bwoko ki ndagenda arakanyereka karo kumucururiza uwo mudamu arambwira ati ngiye ku munsi nzajya nguha igihumbi ku kwezi nguha ibihumbi cumi namwe murabyumva ayo mafaranga nk'umuntu uri mu nzu yishyurwa ibihumbi mirongo itanu ugaburira abana bangahe ubarihira ishuri nkeneye kwambara urumva ko ari make ariko kuko njye nari nzi icyo nshaka n'intego yanjye sinacitse intege naramwemereye ndagenda ariko ngenda ngiye ku ishuri rya shuri ndigezemo narebye imyitwarire ndeba muvoma ndeba iki na wa mudamu nawe aza kunanirwa ariko ndamubwira nti ngewe mfasha ujye umbera umwishingizi kuko nari maze kubona imikorere yaho njye nishakira ibiraka ngira ngo ukigera hano wumvishije telefone nitabye yari y'umucuruzi ushaka ko nzajya kumuzanira umusaruro nkamucururiza iyo mucururije kuriya muha amafaranga ye akampemba urumva nkaba mbonye icyo kurya mbonye ubwishyu bw'inzu ko wa mudamu nk'umuntu wari umenyereye aho nakwishakira karaka batese turaguha akazi tutakuzi ntariko runaka umenyereye aharanze akamvuganira nkakora umuntu yabazanye imodoka nkayimucururiza nk'umuntu yabaje guhaha nkamuhahira simbure bibiri ngo icyo nakoraga ni ugusaba Imana imbaraga zo kubyuka nkagera kuri tere Nyabugogo naba ntabonye uwo muntu wazanye ibintu bye ku isoko mbicuruze nkashaka abandaho umuntu akaba yabaza ati bahahiraho iki nkajya kwamwereka nkamuhahira nkamutwaza ejo akampamagara ati nkeneye ibi n'ibi nkabihaha nkabimwoherereza akampa amafaranga nkaza nkatunga umuryango ntago ari amafaranga savingwa yo ngayo nagira umurw'ubuntu nkishyura inzu nkarya ariko sinibagirwa abana ku ishuri ye nkabyuka nkajya ku ishuri nkababwira nti rero mbabwire nta minerivare nabonye ariko mfite ibihumbi bitanu cyangwa icumi mbishyize kuri konti nimwakire borudero nkagenda nkegera abarimu ubuyobozi bw'ikigo nkabubwira ikibazo mfite nkabubwira ko nkeneye ko umwana yiga kandi ari uw'igihugu bagomba kumfasha mu bushobozi mfite nkagenda nishyura make make ariko hagati aho nk'uko wabivuze ngo ukibona ikiganiro cyanjye waragikurikiranye ubonye ko hari icyahindutse biri amahiri unsuye mu rugo ahomba hari icyahindutse kuriya wahabonye siko hari hameze ariko ntago ariko hari hameze ntago ari turiya dutebe ntago ari kariya karido siko byari bimeze muri kiriya kiganiro nakuyemo ubufasha nubwo butahagije ariko hari icyo nabonye hari icyo byahinduye ku buzima nakoraga nta adresse mfite ntafite aho nicara naba mfite n'ibihumbi venti mu nzu simbe nagenda ngo byibuze ndangure n'inyanya mbona aho nzitereka oya kuko nta kibanza nari mfite gusa nari mfite nk'abo bantu twabanye nk'umuntu yaza ati adresse yawe umuntu akanyishingira ati adresse ye n'iyi nanjye nkakora kinyangamugayo kidakoze isoni wa muntu wanyishingiye nkakoresha uko nshoboye nkarangizanya amasezerano na wa muntu amafaranga murayazi arateranya nkamuha duke twe nkamuha twinshi twe nkafata tumwe yangeneye nkanyurwa ubuzima bugakomeza ariko ndashima Imana ariho nakubwiye ngo nabonye abantu bakeneye abo baha urukundo bababuze bakeneye nkatwe tubabaye bakeneye abagore barara mu marira
bakeneye ihumure narababonye. Narababonye bampaye ubufasha mbasha gushaka akantu nanjye nicaramo nkacuruza nabyuka saa 9 iyo bibaye ngombwa byuka saa 9 iyo bibaye ngombwa kubera ba bantu bampaye urukundo nihumure mbyuka saa moya nk'abandi babyeyi urumva nkakaraba nkazingura 9 nkagateri pasi mu nkunga bampaye narayiguriwe pasi nayo urumva nkanyurwa nukuri ndabashimira cyane Uwiteka Imana abaha amahoro nihirwe abaha umugisha aho bari hose abagize icyo bakora bose abari muri gihugu abampaye inkunga y'isengesho abampaye inkunga y'amafaranga abampaye inkunga y'ikindi kintu cyose Uwiteka Imana bahundagazeho imigisha ye kandi abakubiraho bakuye nukuri ni byinshi nkeneye ni byinshi cyane kuko nimba ubu nta kwa data nabaza nta kwa mama nabaza ntaho urumva niyo ntera isengesho ndavuga ariko mana ryamye ku gitanda havuga nti mana uyu ni wa mugabane wampaye ariko nzi ko atari wa mugabane wangeneye fite undi mugabane mwiza imbere ariko no kuba ndyama ku gitanda ntakuye mu isambu ya data cyangwa ya mama akaba ari wowe ungenera abavandimwe icyubahiro ni cyawe urumva nkabishimira Imana nukuri ntago nkiri wa mu mama ubyuka ni joro stress cyane nubwo mfite ako kantu yego ni gatoya si kanini urumva mu bushobozi nabonye ntabwo nkiri wa mu mama wumva ndwaye umutwe ngo nsukume nsukume n'umwana ndamubwira nti naniwe kweguka genda uhahagarare n'utahana igihumbi turashima Imana numva mfite intege ndagenda ariko ntaza stress nari mfite nka mbere nubwo intambara abari nyinshi nubwo bicaye mvuga ngo ejo bazajya ku ishuri wenda sindabona sindatangira kubateganiriza ikizabajyana ku ishuri kwa 9 kwageze ariko mfite aho navuye mfite naho ngeze kandi hatavuye mu mugabane wa data hatavuye mu mugabane wa mama hatavuye mu bagabo nabyariye bo nta nubwo bazi naho tuba nkubeshye se niba nazi niho nari gucyaga batandika oya haro wabonye kuri YouTube ababagara aragumagara ati uracyabaho ate se biri ari wiki ati umwana wanjye ati wamuhaye base wamushakiye abazamwishyurira ishuri ntiwamwishyuriye angahe ntijya yo kumuvuguruza umuburane ntijya ngwino uvuguruza ikiganiro uvuge nawe icyo wakoze niba nagusebeje urumva abari urugamba rukomeye ariko nshima Imana cyane ndiho ndahumeka ndayishimira kuba nkiriho harabo tungana bagiye suko nkora nibishimwa nayo haraba tungana badafite uruhu nk'urwo mfite haraba damu batabasha kurwana intambara ndwana bataramenya ubumenyi ariko ndi mu nzira yo kubigisha kandi barahari nagaseke ngupfundikiriye aho baboneye kiriya kiganiro cyanjye nk'uko wakibonye ukaba unshatse nabo baranshatse barambaza ati se watwigishije byinshi dukora iki nukuri twatangiye kwishyira hamwe nta bushobozi dufite ariko harumbwira ati se nkora iki nkamugabyuka mu gitondo uzani base nuko bataza hari n'uwakubwira ati rwose mu mayeme waramfashije nanjye muri duke nabonye
umubwira ibasese inyanya sirangura bitanu genda urangura ukora unzanire bitanu byanjye nubibone urumva mu kurwana iki ishyaka nge ndumva aba mama bameze nkanje twarwana ishyaka byo kwihuriza hamwe tukuba ku muryango abo twabashije guhurira hamwe nguhisha ibanga nzarivugarira hari kandi dufite n'izina ryacu twishyize hamwe dufite n'intego ntituriyubaka ariko babashije kunshaka barambwira ati tubabarire utubwire ubuzima waciyemo kuba ufite abana bangana gutya basa gutya kuba ugifite rohi kubwira ngo fura ntusohoka usa nabi twe byaratunaniye kwiyakira wabigenje ute barahari kandi nta kindi kintu nakoze nta mujyanama nagiyeho ni nge wifatiye umwanzuro arimo uko kwifatira umwanzuro n'uwiteka wanshoboje mpitamo inzira yo gukora akazi kabi nkakora akazi keza nkapfa nabi ariko nkavuga ko nta mugabo uzongera kuntekaho imitwe ambeshya urukundo adafite agira ngo abone ubwambure bwanjye nsaba Imana nti Mana fasha kubufunika ubundi mpangane n'inzira y'urugamba kandi mu by'ukuri niba ngize umukobwa w'imyaka 10 naragiraga uw'imyaka 4 nabyaye undi nkaba ntarabyara undi Imana irandinze impagazeho kandi izanshoboza ndabizi niyo ntego naje gusanga mu buringanire n'iterambere dufite igitsina gabo turarishya kuko aho igitsina gabo kigera kigakomanga n'igitsina gore twemerewe gukomangayo nimba umugore ayurira urwego akazamura igikwa cy'inzu n'umugabo akaruzamurka nuko bakoresha amaboko amwe bagakoresha amaguru amwe nanjye naje gusanga mbifite mu bwenge buke mfite mu bumenyi buke mu bushobozi buke muri kategori yanjye hari icyo nakora sinsuzugurwe n'uwariwe wese hari icyo nakora sintega amaboko wa unduje kunyandagaza turumvikana kandi baravuga ngo byose biva mu mutwe naje gusanga byose koko biva mu mutwe isabune y'ijana uwafurishije imashini mwambara umwenda ufuse kimwe sibyo nibyo njya mbwira abadamu bagenzi banjye umuntu wambaye igitenge cya superi n'uwambaye icyo twita reyari bakenyeye kimwe ntibagaragaza ubwambure kandi bashobora no kutaberwa kimwe hakaberwa wa wundi w'icyamake igakunyurwa n'icyo cyamake ubashije kwibonera ibindi Uwiteka azabizana ari inyongera nicyo kintu naje kubona kandi nkongera nkatanga impanuro kuba mama twirutse mu bagabo bikojeje isoni biteye agahinda byambitse urugabo twabyaye ariko noneho ntago ari twe twenyine mu gihugu cyangwa ku isi yose ahubwo turwanye icyo kintu dufite ikibazo hano hanze
gikomeye cyane mwa bantu mwe ngiyewe ndabitumiye kandi mbwira nabagabo abagabo batugirira impuhwe baduha gaciro nuko twabonye nyine na abana batatu twasanzanga kandi mu byukuri atuye ko arabana bane hari uwa komoje uvuga ko yajyanwe na papa y'Uganda nyuma byaza no kunaniranwa gutyo bimeze bitubunda makuru nyamukuru uyu munsi naya hinyirizina ese urateganya iki kuri uwo mwana wawe ku kiganiro nari natanze nari mfite intimba n'agahinda kenshi cyane kuko umwana yari amaze imyaka 10 ntamubona ntazi n'akarere abamo n'iherezo ariko aho natangiye kiriya kiganiro mwabonye abantu bakomeje kumfasha hirya hino nza kubona n'umuntu ufite adresse nimero ya se arayimpa ndamuhamagara muhamagaye isarambwira ati umwana nanjye naramubuze yarantorotse birambabaza cyane ndamubaza se yagutorotse kuki ati niba abana bananirana ntese ntuza aho ari ati umwana nanjye ngiye kumara umwaka ntaza aho ari numva birancanze ubwo biba ngombwa ko ntangira gushakisha hari abavandimwe bari Uganda bambonye ku kiganiro bati tuzagufasha gushakisha hari inshuti yanjye y'umunyarwanda kazi bayo yubatseyo najyagayo ngiye no gusura ati nzagufasha gushakisha umwana koko yarashakishijwe arashakishwa muri uku kwezi kwa gatandatu nibwo umwana yaje kuboneka ikwejo bundi ukwezi kwa gatandatu avuye kwa se atorotse imyaka 10 yarishize kuko yagiye muri 2011 muri 2011 nibwo umwana yagiye urumva umwana araboneka ariko ibyo umwana nibirebire naramubonye numva ndaruhutse kuko nari nzi ko yapfuye cyangwa se yagize n'ikindi kibazo nkurikije imibereho y'igihugu yari arimo n'uburyo abana bafatwa n'ibibazo numva amanywa na nijoro ngo bahuye nabyo n'ubushimusi bw'abana numvagayo numva ko umwana wanjye yapfuye ariko umwana ntiyapfuye ariho gusa biteye agahinda kenshi cyane ku buryo naranezerewe kuba umwana twaravuganye uwo mushuti wanjye yaragiye amukuraho yakoraga akazi ko mu rugo ariko umwana yahuye n'ibibazo nyine umwana w'umukobwa wese ahura nabyo ari mu gihugu cya Uganda sindabona uko muzana bona ubushobozi bwo kumuzana n'imipaka irafunze nta n'icyangombwa afite na kimwe umwana ari kuwo mu mama w'inshuti yanjye uri Uganda yahise amufata amujyana iwe ubu ni we umufite umwana yanganirije impamvu yavuye kwa se ise yamufataga si twavuga ngo ise yamufataga nabi kuko ntiyarabishoboye nta burere bari bafite nta mibereho ntacyo kurya ntacyo kwambara ise ari umuntu wabaye umusinzi cyane ko nabandi bana bene se baraho nabari babana batorongeye bataraho bajya guhiga ubuzi hirya hino nawabonye bimucanze aragenda ajya gushakisha akazi ko mu rugo akwakoze akagenda agira ibibazo agenda ajya ahantu hatandukanye mbese nawe yahuye n'ibibazo abandi bana b'abakobwa nabo bahura nabyo ubizi isaha yaragiye abagiye bakamufata ku ngufu ku buryo banatwite kandi ari umwana mutoya nyina uwo mumama akimara kumenya aho hari abantu bamubonye ko hari abanyarwanda benshi bagiye bamvugisha niyo minsi mbona adresse zase nabonye ifoto ye ndayibaha barayikwirakwizanya
umwana musaza we wo kwa se nawe twaje kuvuga navuga ko azamfasha kumushakisha ubaje kumushakisha agenda bamushakisha amenya aho ari ahita agenda abibwira uwo mudamu muri Kampala uwo mudamu ajya kumushaka ngo amusanga hano mu Karuri umwana atabayeho neza ari ubuzima budasobanutse umwana aramujyana amugejejeyo ariko anti mfite inda ese byagenze bite nta hantu nakoraga umugabo waho wayinteye urumva umwana aho hari aho nta gikurikirana nta kirengera nta ki uri make ni ibintu bigoye kubyakira ariko icyo nsaba Imana izamunzanira amahoro azabona inzira acamo uko yabonetse nta kundi kubyakira gutyo rwawe icyifuzo ni uko wakongera kumubona kongera kugaruka hano mukongera mukabana nyirizina urumva bizanyura mu buryo ko numva bitoroshye n'imipaka ngire ngo n'imigendanire y'u Rwanda na Uganda muri iyi minsi ntabwo ihagaze neza urumva bizagenda gute mwana nta cyangombwa agira si umunyarwanda kandi ukanya si umugande urumva bizagenda gute kugira ngo nyirizina wongere kumubona nk'umwana wawe agire mu biganza byawe njyewe ku bwanjye nta bushobozi mfite kuko mbaye mbufite niri joro narara mutumyeho akaza ariko dukurikije amategeko mpuzamahanga sinzi nimba nabona ubufasha sinzi nimba hari n'urwego runaka rwamfasha ku buryo uwo mwana angeraho sinzi nimba hari n'itegeko rya murengera iryo ari ryo ryose kugira ngo angereho agire uburenganzira nkanjye nka nyina wamubyaye nongere mubone mufashe muri ibyo bibazo byose ahuye nabyo ariyo mpamvu navuze nti mfite ikibazo cy'uko umwana wanjye nambona atazambabarira ashobora kuvuga ati mama niwe wanteye ibi bibazo kuki mama yantanze ariko nzi ko nawe naba umwana azambabarira kuko nta kibi namwifurije nta n'ikibi nifuriza umwana teka mba mbifuriza ibyiza kuko bageze ku byiza ni ishema ryanjye soza kano kanya ni uburyo bwiza runaka kire ngo ku bantu badukurikiranye hari umuntu dukurikiranye kuvuga ati nakugira inama hari igitekerezo nakungura kuri icyo kibazo kugira ngo byiza utange nimero yawe ya telefone kugira ngo dusoze ndabona n'amasaha arimo aragenda kugira ngo n'izindi gahunda nazo zikomeze nimero yanjye ya telefone 078 62 79. Ni byiza cyane kano kanya ni irihe jambo wasorezaho mu magambo make cyane ni ubuhe butumwa watanga muri rusange kugira ngo abantu badukurikiranye bawusigarane bitewe n'ikiganiro tumaze kugirana kano kanya njyewe ubutumwa natanga ni uko atari njye ufite igikomere njyenyine hari n'abandi bakomeretse bagerageza bakajya bihangana mu kubana na bya bikomere kandi bakumva ko atari bo bonyine kandi bakabasha kwiyakira bakabasha kwiyakira
njyewe nari nzi ko aho ngeze aha ngaha nsa n'utuye umutwaro ariko ntago umutwaro ndawutura ndacyafite intambara hamwe n'Imana hamwe n'ubishoboye kuba yagira icyamfasha yagira icyanyungura mu bitekerezo yanganiriza yampa inkunga y'isengesho yamfasha nkabasha kubyakira kuko nari mfite ikibazo cyo kubura umwana simenye iherezo simenye amakuru naho nari nizeye ngo nise umufite mugeze hatu umwana amaze umwaka ntazi iherezo rye naramubuze umwana nkuko nari nabicishije ku rubuga nkoranyambaga ababibonye bari muri icyo gihugu baramfasha umwana baramushakisha umwana araboneka ariko umwana abonetse afite cya kibazo twatinyaga twese twibazaga ati umwana w'umukobwa bizamugendekera gutyo none icyo kibazo cyamugezeho ariko nta kundi nzabyakira hamwe n'Imana gusa icyo nasaba ubufasha nasaba inzego zibifitiye ububasha uhanyumva wese kuba yampa inama kuba yampa uburyo uwo mwana angeraho agaruka mu gihugu nkamumenya nka nyina hakira ibibazo byose afite kandi ndabashimiye namwe ndabashimiye cyane ku bwitange bwanyu kunsura suko ari njye ubabaye cyane suko nta kindi wari gukora ariko kuba warankurikiranye ugafata uwo mwanya ukaza kunshaka ukanganiriza byongeye kunsubizamo intege cyane Uwiteka Imana ajya abaha umugisha okay nibwo bwa mbere mbabonye ariko nari ntuwe mbakurikirana cyane kandi ibyo mukora ni iby'agaciro cyane ku gihugu ku munyarwanda cyane cyane ku nyungu z'igihugu kuko hari byinshi mukemura naho mugera igihugu wenda kiba kitabashije kugera vuba ariko mukageza ubwo butumwa ku gihugu vuba ndabibashimiye cyane kandi murakoze cyane naye murakoze ku bantu bose mwadukurikiranye gahunda zanyu zikomeze kugenda neza ku byo dukora byose mukomeze kugenda musongera ibitekerezo ni byiza cyane kujya gufata akanya kugira ngo ugire icyo ubwira uyu mubyeyi bituruwe n'ikibazo afite kandi kugira ngo mumufashe gushaka igisubizo kirambye gahunda zanyu zikomeze kugenda neza kandi mukomeze kubana natwe Impanuro TV Ishakiro ry'amakuru yizewe